mu gice cya mbere mu iyumva ihohoterwa ryakorewe Kayirangwa ngo nuko yavukanye ubumuga bwo kutabona ariko nanone bibagirwa ko umwanza gucira ko Imana igucira kanzu iyo buri wese aza kwicira inzira nyuramo cyangwa agahitamo uko avuka ameze ese wowe wari guhitamo iki nge nari guhitamo iki hari umuremyi wa byose uduhitiramo uko ashaka akaduha ibidukwiye kandi akabona ari byiza niyo mpamvu Kayirangwa yatamuhaye amaso y'umubiri ariko yamuhaye ay'umutima ubona Nimukurikira umukino. Awafugiye. Nakwihorera umujinya numfata turabona kankundi. Ariko no kanyura dewa bayi. Ubaga tupaka mwe Patrice yanguriye niko akakuvugisha. Aya magambo yose uko. Koko. Umuntu umugore asiga umugabo warwaye. Ariko akajya mu kabari gusangira n'abandi bagabo koko ko nari mpanyuze akampamagara akangurira ubwo yaza kuba urumva wakwanga agacupa nk'umuvandimwe koko uzi ko maze iminsi ndwaye ntabizi ngutumye ku gasantere ngo urebe ko babazungurira ikigufa uzi no gusereza nk'uwo mufana ko natora agateye Umenya atara kugeraho DC niyo mpamvu uvuga utyo niyo mpamvu uvuga utyo umugore uhora unyorera koko uyobwe ko kugira ngo ave mu rugo ufite mu ruhare nta makuru mfite batirayo nta mfite amakuru sarebana n'ikikanye umugore wawe urumva araye ari burongorwe byo wabyumvise ngo indurongorwa kankundi mukabaranga rega dizuko akuruka ikarwa ikagoyeje imbere numenye ibibera ino aya makuru ndayafite nuguri wimbeshe wa mugore we amakuru yizewe urumva nabwiwe na muramukazi we nuko ejo baje gufata iki irembo urumva aya nibishoboka ngo umusore mwiza cyane w'itanga nibishoboka ariko ndarushye ndarushye nibishoboka Umva bayizi niko bimeze ibyo mubwira niko bimeze ko bimeze Azarwubakira ukomere mu kabara biramureba ngo yazize amagambo y'abantu bintu bangiye mu matwi nako nawe ntiwarunyoroye umva agira uti yazize kubyara nabi uwo munyarwanda basanga atazi ko abyara batabona uriya nawe azabyara abana batabona wakwicecekeye wa oya oya niko bimeze kutararuharu heke uwo muhungu wacu asigaye avuga kuri ariko yavutse avuga umva mwana wanjye ni muzima di udashaka kunsebya uvuga ko nanjye nabyaye iki bimuga urumva ahize urukunyumva aha urumve nkome mama we ndihorere uvuga utyo ntuzongere Rega urababaye cyane. Ubwo se wabajwe nuko umugore wagiye gushaka ubundi imyaka ishize yose urumva umwari kuzasubira nuko wowe utibeshye urumva byari kuzakunda. Ndarushye reka ngende mbenduze. Urumva nzagutegerejo. Nguteza amatwi rwose ngabumbwiriza ke nshuti yange ibihe byose. Yewe. Reka mbanze nisomere inyota yari imereye nabi. Yewe. Yari kwishe byo rero. Yewe. Mugabo rero ndakumva. Yewe, ari ibintu biho umuntu akabigira ibanga rya wenyine. Ariko ibyange rwose kubibika byarananiye. Bwera rwose niki nshuti zibereye. Yewe, ngira ngo rero umugabo uza amagambo menshi yavuzwe imbere yuko ndongora. Ndabindabese rwose. Bamwe ngo ndongo ya gakecuru abandi ngo yaciye imbyaro
abandi ngo ni gute umuntu nkanje w'umudogiteri nkundana n'umugore utarize n'ibindi byinshi ngira ngo amagambo yarabuzwe bara yavuze ye rwose uriya mugore namushatse mukunda kandi n'ubu ndamukunda pe ibyo byose byavuzwe nta gaciro byigeze bigira imbere y'urukundo namukunze ndakumva rwose za umugore wanjye rero ambwira ko nkunda cyane nawe pe ariko mu gihe tumaranye kuba ku rugo byaratunaniye uti ewe ibi rwose reka nkubwire iri ni ibanga ritavugwa uramenye ntuzabivuge nyizera rwose twumvikane muga n'umugore wawe Doriane ntazabimenye rwose urumva rwose yawe to umugore ngira ngo ndamukora wakanyiyama rwose ntibishoboka wahora n'igihe cyose mumaranye mwabwerekeze none se konzi ko mwagiye kumaze shaho mu kwabuki niko mwagarukiye aho ngaho ibyo nkubwira ni ukuri umunsi wa mbere bwo urumva twari tunaniwe birumvikana ambwira ko ananiwe aranyinginga ndabyumva rwose ndihangana urabizi bwakiye twerekeza mu kwabuki ariko kwanjye niba kwarabaye uko umubirizi ewe sinabona uko mbivuga nakomera gusa ibyo aribyo byose ariko mwabiganiriyeho umuntu naratekereje mese mpamvu uyu mugore yaba afite inenge akaba ari iy'umugabo wa mbere yamwirukaniye mbese nanjye byaranyobeye rwose ko numva bitoroshye ntabwo byoroshye nakomeye rwose urabizi ko nyimurambagiza yabanje kunyanga yego muga urukundo uraruzi numvaga nta wundi mugore nabana nawe atari mu kabaranga pe sinabuza akobwa dukundana yego ariko nta n'umwe numvise yambera umugore pe umunsi umwe nagiye kumureba mpava asa n'unyeruriye ntahanataye umutwe kuva icyo gihe nahise mfata icyemezo cyo kumwikura mu Burundi ndagerageza ahubwo urukundo ruba ari bwo rusara noneho nibwo rero naje kuyambaza mubyara we w'inshuti hagati aho tumuhoriza hagati ava ku izima aranyemera none se nta mpamvu ifatika kubwira ituma tuzuza inshingano ze cyane cyane z'ibanze nyine yarambwiye ngo iyo mukozeho ngo abone ishusho y'umukobwa we yabuze ngo akamubona imbere ye ngo kandi akamubona arira yarahungabanye shaho yo none se ko nirwa mvurira abandi ubu nge nzavurirwa nande koko indwara ye ntiyoroshye kandi iroroshye mva kandi mu mutwe we harimo ko akwiye kubabara ubuzima bwe bwose ababaranye n'umwana we cyane cyane ko atazi aho ari ewe nibyo rwose wabimenya ubu nzamuvura nta n'umuti wo kunywa muhaye rwose ngo iki nzamuvura pe yewe usuhuza komeza uze turi hano mu gikari wose usuhuza akaba yaheze ku muharuro we n'uwahehe ngo n'uwahera ninde se ni wowe kankundi ni njyewe komera nta amahoro se kaho ayiwe wa mugani wa mukazi Toni irizo ubu wari hangaye utya ayo masaha nta amahoro ku muntu asiri uryitwikiriye kandi ibi ntibikiri uhana miri enda mama akira agatebe wicare ntabwo nicara ese ni ibiki ubu nuse bikugendekeye bite ko muntu iriho uryitwikiriye bahise byarangiye kahota inka iruhana mirindi bahise kwa kuguru kuramukukanye ihangane nyabo ihangane ibyago rwose mperutse guhura na nyoko ukambwira ko mwasubiye kwa muganga ariko sinamenye ko yari arembye cyane byo gupfa twasubiyeyo ukuguru baraguca ariko nyine iyo ndwara yari amaze kumurenga nyine nayo ye baba we yewe mwana wawe ni ukwihangana rwose maze umwana w'ejo koko umwana w'ejo bundi mpamvu rero nje hano mbese ihangane kankundi ihangane ese wakwicaye gato mwana wa icara wicaye hasi ntacyo bimbwiye nyine bahize yampaye uru rwandiko ngo muzarugeze kuri mukabaranga kandi ngo ntagomba kubura igihe cyo kumushyingura nyine nibwo nari mbazaniye ariko rero birumvikana none ntiyabura keretse arwaye
Niko mukazi tu. Ndakumva. Sanaya telefoni yawe tumuhamagare. Sanaya tumuhamagare twumve. Ukubizi se hari kiri mu ruhana miri. Iyo amafaranga yashizemo. Yashizemo. Yewe kankundi. Ndakumva. Yewe sha maze humuri turagutumikira rwose. Mwampaye izo nimero se nkamwihamagare. Yo akira ruhana miri simurebera uzimuye nge sinzi nuko bazireba ariko nyabusihangane kankundi ihangane mwana wa bakicuru bw'ingakize byago twamenya gusoma rwose akira kankundi duri nizo zihirwa na 75 ndamuhamagara nimara kugura ikarita yo guhamagara ahubwo se kankundi ntiwabuze icyo bahizi yanditse muri uru rwandiko yandikiye umukobwa wacu ngo utubwire nyabu ntacyo nzi pe ntacyo nzi rwose umubabaro wawe niwo wanjye agahinda kawe niko kanjye ibyishimo byawe nibyo byanjye mukabara mukabaranga isake mukunzi wanjye babarire babarire rwose ndakumva cyane nta kibazo mfite pe kibazo kirahinda kitsi ariko mpigiye ako simbizi wegiye uzumva utuje umva umutima wawe ukeye umubiri wawe ikwemerera nzaba mpari pe humura rwose ubu noneho nta shusho ya feza nkibona ko sinzi ko numva meze mu mubiri wanjye mukabara ndakumva ikibazo ntugifite ahandi kiri mu mutwe siko muganga yakubwiye yarabimbiye pe kandi gerageza gushyira mu bikorwa inama zose yangiriye umutima wanjye uremera ariko umubiri ukanga ise erega mukabaranga mu mutima wawe habyiganiramo ibintu byinshi cyane harimo urukundo wumva wampaye ariko hari n'ibyakubabaje utararekura Feza zakewe Feza umwana wanjye niba kiriho niba yarapfuye nacyo name mukabara ndeba babarira winsaba kukurebiza sinshaka ko turebana noneho ndabigusabye hindukira turebane mu maso amaso ku maso mukabara nukuri mfite ikimwaro ikimwaro cy'ikise ahubwo kose nizere kutavuze mboke kise koko sheri naragukunze ngukunda nzi neza yuko ufite igikomere ku mutima wawe ngomba gukora uko nshoboye kose nkomora umutima hanyuma umubiri ukongera kuba muzima uhindukira turebane ariko ntumbaze ibibazo byinshi humura ngahumereza ibiganza byombi ibise bishatse kuvuga ikiza ngaho rero humiriza egoko njyewe turi kumwe ndizake umugabo wawe umugabo wagukunze umugabo ugukunda umugabo uzagumya kugukunda uranyumva mukabara ndakumva ugihumirije urabona amashusho menshi mu maso yawe tuza bwira umutima wawe tuza nibyo koko warababaye ariko ejo ni heza wabuze feza imfura yawe uhora wibaza niba ariho cyangwa atakiriho impamvu mwegera ukamunga si iyindi no gutekereza ku gihe cyose ibyishimo byawe ari ukwishimira hejuru y'umubabaro w'umwana wawe za ndakumva ubwo ni ikibyo ntekereza ubwo ni ikibyo nabwiye Dr. Mugabo cyangwa murabiganira none se ntuzi ko yakubwiye ko najya agomba kumvura umuti wanjye ni ukubanza nkamenya neza ibibazo byawe byose nta gisigaye inyuma impamvu wari waranze gushaka nagukunda ukanyanga nta yindi no kutashakaga kwishima sibyo nundi nuko wamfatanyije n'uyibambe nta gahunda yo gukunda nari mfite amagambo y'urukundo wambwiraga yamenaga umutima wanjye numva koko nubwo Feza yaba yarapfuye ngomba gukomeza kubaho ariko niko kuri ugomba gukomeza kubaho ninde wundi wabonye apfa koko nundi yapfuye se ninde koko
ikibazo nuko ntazi ko yapfuye cyangwa ariho mama yanjye niba ariho uko kwakeka ko nyina namuri yahagaze kandi naramushakishije nk'amuri amazi giye nabasha kurya ntekereza ko nabandi umwana wanjye buraye none ntekereza ibyishimo nkumva ari kumwishima none se niki wari gukora utakoze mukabara wakoze ukushoboye ushakisha umwana wawe Ibyo nari gukora byose narabikoze pe urishinje iki wimbaza byinshi sheri uwo ni nde uguhamagaye muri iki gicuku sera niko Alo oya ngo ntibishoboka ibiki bahize yazize iki se kandi ngo singubeshe n'ukuri Doria amasomo yose narayatsinze neza nsigaje ikizami kimwe gusa nkimukira mu wundi mwaka kandi nizeye ko nzimuka ndu wa mbere nuko mukobwa mwiza ariko se ubundi kuki mama atabikubwiye mama se sha turaherukana gufashe nabi we sha amfashe neza cyane pe sha Doria ndagukumbuye ntagushaka kubyumva ngufitiye amakuru menshi mbese sinzi uko nabivuga sha nanjye ngufitiye amakuru menshi cyane Kaira ndahari sha Doria nari mbonye umushyitsi nshobora kuba naguhamagaye mu masaha mabi wa mugani aho haracyari kumanywa girutse haracyari mu gitondo ahubwo hari ikizami twitegura cya nyuma mbese hari umuntu nari natumye igitabo nifashisha niwe uje akinzaniye none reka nkureke wige shakaira ndagukumbuye cyane bizu nawe Doria usurize mugabo ni karibu nebe naraye ndose Inzozi nziza uratangiye naraye ndose umwana nkunda agasusuruko karasesekaye ngiye gusura umwana nkunda ngiye gusura buto butoshye Yego sura soko kwiteke Sandeme Karame Ngunda kuririmba indirimbo z'uwacu kandi ngunda bigatuma ntuza Nzakuririmbira n'unkundira Kayira Nzakuririmbira buri gitondo kuririmbire na nimugoroba Nkuririmbira kandi se Ngahoze Tega matwi Izuba rirarenze Yonye kunda kubi Mwe ryabashumba Inka ziwacu ziratashye Abiri wiyo Bari nyakura Abimuhira Bari hanagura Icyo yamugahanga Turumo suraji Ichu ya munga hanga Umu surashize Sante merumu gomi Kundira ngukunde Zavone Ichu ngubgira Chiza gukura mawa munda Ibimbo zani byinshi zishoboye kuzamba umanuke doru kwezi kuraka uze nkuganirire uragenda wishimye nanjye kandi ubwanjye ndabashiza gahinda ako naka ni mugoroba Uzikutumye nkumbura iwacu ndeme Nibyo Utumye ntekereza mama wanjye Mbabarira Kayira Wibabara ngusabye imbabazi Nyamara nsanze umeze neza rwose umuntu mwavugana gushobora kuba umukunda cyane Cyane ndeme
Doriane ndamukunda cyane. Eh. Ni mukuru wanje. Niwe muntu umenye ibyanjye byose. Amabanga yanshinguye niwe yabitse. Uzamuze nawe sha. Mbabarira iby'amashyengo tubireke tugarike mu masomo we. Igitabo cyanjye se warakibonye. Yewe, banza nawe yewe umbwire niba uzamuzana mukuru wawe. Aha, Doriane mugabo yaramukunze aramujyana. Uzashaka uwawe rero. Uwanjye se shaka irango ubona nzamukura he kuza uko bimeze. Iyo dosiye ntuyu rudatuma ntigira ikizami kandi aricyo kikuzanye ndemere. Ah, mbabarira. Reka nzane imashini yanjye ahubwo maze usome nandike ntangire kwiga. Ari kunziza iki kayira? Nta na kimwe ndeme, nta na kimwe rwose. Gusa nzino naje nzanywe no kwiga pe. Ese ukeka ko icyanzanye muri iki gihugu cy'amahanga atari ukwiga kayira? Nyine se niba kwiga aribyo byakuzanye urashaka hiki? Waretse twembi tugakora ibyatuzanye. Kayira, hari umukobwa w'inshuti yawe yambwiye icyo nziza. Kewe? Eh. Ngo nkuzize iki? Nziza ko ndi umusirikare. Ikigaragara ko mbeshya nuko nta muntu twiganye n'umwe uzi ko uri umusirikare ndeme. Urambeshya. Mbabarira nari nkubeshye nibyo nari nkenyetse. Sha. Reka ngufashe kwiga kugira ngo nanjye ntaye iwanjye ngiye kwiga yanjye masomo. Yeah. Ariko nyine iyo gahunda nuko uzayishakira umwanya tukayiganiraho. Ewe. Ngurwo rwandiko bahizi yasize anyandikiye. Ngo wacu bari bari wagiye kuruma. Nyamara abahizi yabaye umuntu w'umugabo mukabara. Kubona kwandikira gusaba imbabazi. Ewe, nibaza impamvu ibi bimurikirana ubiba. Gute se? Bahizi yazeze iki koko buriye? Yararwaye nyine aragenda kuko igihe cye cyari kigeze. Ahubwo warariza uri kunengagira isoni. Ibyo nakoze byose nta na kimwe nibuka rero. Nyamara wataye umutwe we. Nge rwose ndi Isaac namenya ko wari ukimukunda. Nta kindi cyandizaga n'umwana wanjye ubiba. Umwana wawe. Umwana wawe se yakuriza gati. Rimwe na rimwe ntekereza ko Feza wanjye ariho. Ubwo narebye abana bose babahizi. Buri wese avuga ibigwi byase. Ko yabakundaga. Ko yabitagaho. Ntekereza ko uwanjye yanyize kugeza ubwo ararongotanye. Akaba atanabashije gushyingura se. Numva agahinda karangije rwose. Aha, nuko nyine Isaac ari umuntu mwiza. Naho ubundi ari umugabo ufuha hamwe ari gutaha ukabisobanura pe. Azajya yihangana nyine yashatse nabi. Ntuzatubabariza umwana se nyine. Ngaho nyibwirira ya nkuru wambwiye warayibonye kuri televiziyo. Ntumbwire ko utayirebye we. Kandi naguhamagaye nkubwira ngo yirebe mukabara. Shaho umbwira ko wayibonye. Sinabishoboye sha. Kubera iki? Nari mugiye mu gikoni twari dufite abashyitsi. Hari abantu b'inshuti za Isaac biganye bari baje kudusura. Birambabaje rwose kuba utabonye umwana w'umukobwa w'umuhanga kandi utabona. Ngo? Kuki? Uwo mukobwa ngo yize ari umuhanga cyane. Haba mu mashuri abanza n'ayisumbuye. Yararangije rero ayarangiza ari uwa mbere. Maze igihugu kimwohereza kwiga hanze. Yari yagarutse ubwashagawe n'abanyamakuru. Bamubaza ibibazo byinshi. Akabisubizanya ubuhanga. Namukunze cyane rwose. Yewe, namaze rwose njye utabashije kubireba. Kubera iki se kandi? Tekereza ariko wiba. Kumureba nzi ko uwanjye yase ko atabona. Feza wanjye iyo ngira ubushobozi wabona nari kumushyira muri iryo shuri nawe akaba umuhanga. Niko igihe waziye niba narangiza kugukorera koko Doriya? Ngiye kugerwaho ariko shu do unkorera n'uriya kandi urabona ko agiye kurangiza uriya agahita nkorera nanjye. Ariko abagore n'imisatsi rwose rwa urabivuga kuko ntaje kwisukisha rero. Urabizi twumvikanye ko uzajya wisukisha mu mibyizi kuko weekend rwose igomba kuba iyanjye. Hanyuma se shu, unyuze mu rugo iwacu biteguye bate? Ariko umva sheri, nukuru urumva nagera mu rugo iwanyu tutajyanye koko? Muga, nkwanjye ni ibyo bintu nakubwiye ngo unjyanire koko? Biri hariya mu modoka rwose turabijyanira rimwe. Ako sheri, uri umwana mubi. Uzi ko mu mashuri kubikenera mbere y'uko mpagera. Ariko we wabuze kujya mu rugo kujya kumufasha, wiyizira hano muri saro kwitunganya nk'aho ari wowe bari bwakire. Menya ko uyu munsi aribwo narimbonye umwanya muga. Ikindi ni ngiri bwakira abashyitsi. Urumva ntabwo nari kubakira nsi uko nasaga rero. Arambabaje mwabukwe rwose wizeye ko uri bumufashe. Icyo twumvikanye ni uko ibirori byo kwakira umukobwa we bitangira nahageze. Kandi rwose ndaba nagezeyo. Aha. Ahubwo muga. Do, wandangaje dore barantegereje we. Reka ngende. Ngaho nibakugire vuba tugende rwose dore amasaha aragiye.
Ese burya ndakuvugisha wasinzira mu Doria. Emaso nshuti yanjye. None se kumvuga ntunsubize. Hari ibitekerezo byari bintwaye papa Doria. Niba satari ibanga, niki watekerezaga? Natekerezaga Kayirango. Uyu munsi nanjye namwitegereje ndeba ukuntu yavuye mu mukobwa mwiza. Nsubiza amaso inyuma cyagiye tumutoragura mu muhanda ari akana kahemukiwe. Ewe ndavuga nigenda manugira neza. Ibyo rero nibyo natekerezaga. Kuko nubwo yaje tukishima ko arangije kwiga afite amanota meza, yewe akanatubwira ko hari umuryango mpuzamahanga amusezeranije akazi keza. Kayirango aramangayikishije. Ewe Imana yakoze ibya mbere n'ibindi zabikora. Icyo kutabona ni rusange. Abaho n'abandi bafite ubwo bumuga papa Doria. Ndabizi. Ntekereza rero ikirebana no gufatwa ku ngufu. Ariko nabyo si we wa mbere byabayeho. Siko nubwo ari umukobwa mwiza kuriya, umusore wari kuzirengagiza ko atabona akamushaka amenye ko yafashwe ku ngufu ataba kimushatse. Icyo nkundira abagore. Ubwo ugeze aho hose wibagiye ko Kayirangwa ubwe rwose yakuze atubwira ko azaba umubikira. Yaba arushaka kuba umubikira yari kubitangira akiri muto. Uriya bivugishwaga n'ubwana cyangwa se n'ubwoba ko ugatabona ashobora kuzabura umugo. Ibuka ko umunsi dutoragura uriya mwana w'umukobwa tutatekereza ko kazanaduhesha ishema amaze kuduhesha ubu ngubu uburyo kuba umunyabwenge. Itangazamakuru riramurangamiye rishaka kumuganiriza, buri wese amwibazaho kubera ubwenge yivukaniye. Wihangayika rero rwose kuko Kayirango wacu yagenewe uko azabaho kugeza igihe azavira kuri isi. Kuki utanyumva ariko papa Doria? Tuza mugore mwiza, wigira ubwoba rwose. Kuko Kayirango agize ubu ngubu rwose nubwo harimo uruhare rwacu ni ruto. Imana yamufashije rero iracyahari, ntaho yagiye rwose. Kuki uvuga ngo umugabo wakoze uyu munsi yakugira neza si Kayira? Umva de, yadakora z'ubu nari kuba ngusanze uri wenyine. Ibyo byatakoze muri weekend iki gihe ntiwansanga hanze. Rero amaze iminsi rwose ngushaka na zano ngasanga arahari. Kuniya matsiko si Kayira, ni inkuru nziza sha. Ni mvange Doria. Mwana wama, gahungu uteze amatwi. Doria, ukunze njyewe Kayirangwa cyangwa se Feza, nemerewe gukunda cyangwa gukundwa? Icyo kibazo uko numva kidasobanutse Kayira. Icyo tumva ni iki se? Uzi neza ko ngukunda, papa akagukunda, mama nawe aragukunda. Urukundo mvuga rutandukanye n'urwo mu nkunda. Bimbwire neza se Kayira, bimbwire rwose. Niba aho wari waragiye kwiga cyangwa aho ukora hari uwagukunze, bimbwire neza mvuze impundu. Umuntu naramwinginze ngo yo guta igihe cye rwose yarananiye. Umva we, mbwira inkuru neza yose utayica ku ruhande, yimbwire. Doria, karani. Hashize imyaka ine mpakaniye umuntu, ari kumenya abahungu batumva pe. Umuhakanira? Tujya kwiga, uzi ko navuye ino nkerere kubera iminsi namaze ndwaye. Ndabyibuka. Nagize ntya rero umuntu umusore w'umusirikare witwa Ndemezo nawe agiye kwiga. Ndakumva sheri wanjye ngahumbwira. Njye nakererejwe n'uburwayi ngo ngakererezwa n'ibyangombwa bimwe na bimwe yari akeneye yatinze kubona. Ariko akaba yari yaraje mu biruhuko kuko ngo yari arangije icyiciro cya kabiri agiye gukomeza icya gatatu. Yambereye imfura pe. Mbwira. Nyuma yaho Ndemezo yatangajwe ngo no kubona umwana w'umukobwa utabona wagize amanota ya mbere. Cyakoze ntayo bitatangaje. Aha. Ngo akaba yoherejwe kwiga mu mahanga kandi agahangara urugendo wenyine. Nuko arambwira ngo mfashe nk'umuntu udasanzwe. N'ubundi ariko ntusanzwe Kayira. Ubwo twakoranye urwo rugendo rwose tugera iyo twari tugiye. Aramfasha pe. Kugera aho nagombaga gucumbika mva ku kibuga kwari ugutega kandi urugendo rutari ruto. Wari waje kuntegereza ni nkaho ntacyo yamfashije byose n'Indemezo yabikoze. Ndabyumva. Aho neza nakubwiye ko niganaga n'abantu babona ari njye utabona wari urimo. Umwarimu yarazaga nyine akigisha ngategereza ko hagira umfasha kwandika ibyo yigishije. Ndemezo rero nubwo tutiganaga twige ku kigo kimwe, yamfashaga agatira bagenzi banjye twigana ibyo banditse. Akazi wanjye akamfasha. Akansomera nanjye nkandika. Kujya mu masomero gushaka ibitabo kari akazi kepe. Mbese
narangije ndu wa mbere ariko hari mu ruhare rwe runini cyane nako atagize nokuri sha nako atagize rwose yasigaye yo rero kuko atararangiza ibyo yagiye kwiga ngo bifata imyaka myinshi ngo ashobora kurangiza mu myaka ibiri ariko niba hari umuntu umpangayikishije n'indemezo pe hanyuma se Kayira aguhangayikishije ate nari nzi ko ningaruka gasigari yazanyikura modoria none telefone ye ntimpa amahoro ngo arankunda ndishimye cyane Kayira ngo we birashimishije mwana wa birashimishije cyane Doria n'ukuri ntako ntagize ntacyo ntakoze ngo mwumvishe ko dakwiye kunkunda ariko ntiyumva uretse kuba gukunda se we bite uramukunda ntumukunda ikibazo nakubajije dutangira kuganira kibuka Doria ngende umuntu no gukunda cyangwa gukundwa koko nsubiza yewe uramukunda cyangwa ntumukunda hose nkubwire ngo ndamukunda cyangwa simukunda kandi ntazi ko gukunda bimera koko nyine nkanje na mugabo turakundana sibyo ubuse nkubwire ngo umenye ko umukunda bwa mbere bya bimeze bitera kuko buryo nubwo umusore ari utinyuka akaba ari we werurira umukobwa akamukunda umukobwa nawe ababyiyumvamo agatinya ariko biba bimurimo ngiye mugabo naramuburaga nkabura amahoro yampamagara nkumva yoroso wabyukaga nakumva ijwi rye noneho nkumva ubushagarira bunyirutse umubiri wose nyine cicika Doria niwe dore nashishura meza ndabibona demeza afite ijwi ryiza wo kabyarawe nibyo mva kwa maso yanjye atabona ariko aravuga nkamubona wese azero shahwa zigucuranga gitari ntarungu nigeze ngira kuko iyo nabaga nkiranutse n'amasomo yazanaga gitari yagacuranga indirimbo z'abahanzi b'abanyarwanda rimwe na rimwe yararirimbaga nkarira amarira akagera ku birenge neza neza Kayira nuko udashaka kubyemera ariko uwo musore uramukunda simbizi Doria uguri mu biki mukabara wibagiye ko umuganga yakubujije koko erega ntibyoroshye wiba naryama gute ntinyeganyeza kandi na seru mu bantu herukazo zituma njya kwihagarika buri kanya nukomeza kukubagana rero n'akazi kawe ameze gute wiba urabona ntameze neza se none se mwiriwe ariko mwiriweho ni ku shusho ngo byakugendekeye bite koko uyu mugore wawe rwose afite ikibazo mu mutwe simbi hakana ndagifite wiba ariko niwe nagifite yikubwira gutyo ariko ubuzuvu wiba uyu ni umugore wanjye nkunda kandi cyane nawe se nyumva rwose umuntu akurikira umuntu atazi akagira ubwo yitura hasi koko wiba nubwo wampinduye umurwayi wo mu mutwe bwose umukobwa nakurikiye ndabihamya ko ari umwana wanjye feza ariko mana yanjye koko nyine ashobora kuba ari we kimwe kimwe nuko nta wabihamya nabwo ashobora no kuba atari we nge nabyumvise mu mutima wanjye nigenderaga mvuye gusura wa mugore dukorana wabyaye ngeze aho bategera imodoka mbona hari abantu benshi ndavuga nireka mbe ngenda n'amaguru ndategera imbere ngiye kubona mbona imodoka nziza isohotse mu rupangu umutima urankubita ndebye mbona hinjiyemo umukobwa mwiza wambaye amadarubindi iruhande rwe hari umusore urimo kumuzingira ya nkuntu batabona bitwaza ndabireba mbona ni feza ariko se mukabaranga mwana wa masenge utitesheje umutwe koko utekereza ko feza wawe yaba yarageze mu mujyi muri ibyo bipanga te koko nzasubirayo mbaze ko uwo mwana atari feza wiba njyewe rero ndakwemerera ko icyo wakora cyose ngo ubone umwana wawe wagikora rwose mugore mwiza nkunda sibyo ariko nanone wibuke ko twiyite mu kabara ntabwo twitse koko urumva ikosa wakoze ryo kwiruka inyuma y'imodoka koko ngaho nawe nyumvira ngaho reba none se ubwo iyi nyuma haturuka iyindi modoka ikakugonga niho ari kumpe mukiye koko mugore nkunda ndabyemera ntakoze amakosa ariko rwose namwe munyumve erega turakumva kuri turakumva mu kabara urabizi ndi mu bantu bakubwira ko byanze bikunze feza wawe akiriho ariko tuza rwose imana nishima kongera kumubona amaso ku maso w'umura rwose bizaba uriya mukobwa nyamara murampunda sinoga ni feza ariko nta wabyemeza nta n'uwabihakana mu kabara
Nukuri tuzajya ahantu tubaze, sibyo? Ariko tuzu datuma tubura n'uwo twite cyane rwose. Urabizi muganga yagusabye kuryamira uruhande rumwe kandi ntiwikubaganye cyane, sibyo? Byubahirize rero, byubahirize rwose. Urashaka kujya kujya he muganga? Reka nigire muri siporo wana. Ntureba rwose ko naveteye inda yatangiye kuza. Reka wumvisha ukuntu ujya unyitegereza ukanseka. Cyangwa guseka si ikindi rega. Ukuntu ugenda wegamye udafite isoni z'abantu uhura nabo. Isoni z'iki ariko? Z'uko nyine ukubona wese amenya ibyo wakoze. Genda se nyine. Hanyuma se wowe kutagenda uzifite kandi uzi ibyo twakoreye. Ngewe si ko nta kimenyetso kibigaragaza. Ariko we niba utwite bivuga ko hari ibyo wakoze. Nta soni nagira rero kuko ntabyibye. Uriho umukobwa ubu wayihisha ukazarinda ubyara nta muntu ubimenye. Wabimenye. Ariko urahagarara aha ngaha ikagera hakurya hariya. Yabisekerasha. Sheri. Karabi. Reka mbyuke rero njye muri siporo. Kandi wibuke ko uyu munsi dufite gahunda yo gusura umugore wa mucuti wanjye Isaac dukorana. Amaze iminsi arwaye. Baba we harya. Ariko ubwo kuki utanyukije gahunda yo gusura Isaac koko muga? Ntumbwire ko wafashe indi gahunda rwose. Ntitwakiranuka Doria. Nanemereye Kayira ngo kumuherekeza mu mugi pe. Ntibishoboka. Ubwo se ndijyana kandi narabwiye Isaac ko nzazana n'umugore wanjye akamenyana n'uwe. Nawe urabizi rwose ko kuva yarongora ntiwigeze ugerayo. Buri gihe baba gufite impamvu. Mbabarira nafashe gahunda ntabyibuka rwose mugabo mwiza. Kandi ndaza kugerageza mbihuze. Ubihuze ariko kandi ubwe kutagomba kwinaniza. Ndagerageza shiri. Kuko mpakanika irangwa sinamukire pe. Erega mabwo ni uguhitamo impano zoherereza umuntu bahuriye iyo ngiye ngo nibwo tamasimbi. Ye? Ariko nyere banga wa mugore we. Kuki utabimbwiye sha? Sinabona uko mbigusubiriramo n'ibirebire muga. Ya muri siporo uraza kubimenya vuba bidatinze. Sawa. Ayi! Urakoze mana urakarama mana itanga ititangiriye tama. Biganza bigabamariza. Kuki utampaye ngo nanjye tuvugane n'umwana wanjye kuko ruhana miri? None se tumigiye ngira icyo mubaza? Ikata. None arampamagaye. Arambwira ngo ubu tuvugana mu kabaranga amaze kubyara umwana w'umukobwa. Ubu telefone hitivaho. Hamagara uwibambe ruhana miri. Muhamagare, muhamagara umwana wanjye tuvugana. Ariko nawe wa mugore urahinda ndamuhamagara ze ndamuhamagaza iki? Umva mbese. Ruhana miri. Kiriya gitoki. Ugiteme. Ya sake yahoze ibikiraho munsi y'urugo. Nayo nzayijyana. Nge kureba umwana wanjye di. Ariko numva ufite amatwarara. Kandi wa mugore ntugashyuha gusa. Umva di. Umva mukazi tu. Ndakumva. Umuretse. Muri umukobwa wacu abanze yaruhuke. Ndetse kwirebera umwana koko. Tuzategura umunsi umwe tujye kumuhemba. Ibyo nifuje birankundiye birasohoye. Urakoze mana urakoze. Urakoze Bikira Mariya nyina wa Jambo. Nifuje ko mukabaranga azabyara umwana w'umukobwa rwose none niwabyaye. Ibyo usubije igira gute? Oya ariko yashaka umukobwa. Oya none si yabyara umwana w'umuhungu ikibazo cyari kuba ari ikihe? Icyangwa se ukabona umwana tugakunda tugakira amarira ye? Yabuze umukobwa wa yagombaga kubyara umukobwa rwose. Ayo rero icyo nubwo ntacigira ubivide cyangwa nukabyaye. Ibindi ni ibi. Eh ariko abyaye agakobwa. Ariko urampunda sinoga ruhana miri. Sinshobora gutegereza igihe cyo kuzajya guhemba. Ndayirara kukababa. Ejo ngomba kuba nagezeyo. Icyo ngo kundira wa mugore we. Wa mugore wajya witondukagenza buru. Umwana wanjye arankeneye di. Ukeneye urahinda. Aragukeneze ngo ukore iki? Ngomba kureba umwana wanjye. Umva mubyara wari hafi ye baraturanye. Mubyara we se ni nyina. Yewe nabonye niba hatabura abantu. Ubwo rero uzajya guteza icyugazi mu rugo rw'umwana ubwo uzabusha ujya gushaka. Ariko wabaye uteruhana miri. Ngomba kujya kureba umwana wanjye. Alo? Ndeme ubwo ni iki ko nagutekerezaga koko? Yo, nukuru umpamagaye, nari maze kumva ya ndirimbo wakundaga gucura ngo naririmba. Ngiye kuguhamagara neza neza. Sha,
nanye ngo hamagaye mvuye gufata impano nziza wanyoherereje pe. Eh nagira ngo ngushimire. Eh. Nyine narebye bidashobora kubona iyo ngiyo. Watumye ngukumbura cyane pe. Wasize ikiho kinini cyane mu mutima wanjye. Nge ngirirungu ngafata gitari ngacuranga nkishyiramo kuri hafi aho nteza amatwi nkuko wayanegaga. Ariko nakumva udakomyisha nkababara kayira. Urumaze kungira umuririmbyi neza neza. Waririmbaga indirimbo nyarwanda nkatwarwa. Nange ngaciduka naririmbye neza neza. Sha ninza tuzakora korari y'ababiri gusa ariko. Korari y'abantu babiri ko kibaho ndeme. Ninge nawe tuzayitangiza. Nukuri urakoze kundu tukampamagara. Ye urakoze nawe kwemera kumvugisha kayira. Gusa amezi make sigaje mbere nk'imyaka 10 pe. Nyamara uzaba n'iminsi kubanye mike yakubera ibintu byinshi usabwa gukora mu gihe gito usigaranye. Ibi byinshi nunabyegeranije, sinjye uzabona birangira nkagaruka. Courage Demezo, urakoze reka nitabe mama, tuzasubira. Ugire ibihe byiza. Urakoze nawe, wibuke ideni ryanjye ariko. Kayira, karame mama, aho si nkurogoye. Oya da. Uwo twavugana guje musezeye n'ubundi. Ni Doriane wakubuze kuri telefoni yawe arampamagara. Eh, hagiye kubyara? Oya da. Muhamagare ngo aragushaka cyane. Eh, ngo amwemereye ko ejo uzamuherekeza ahantu atashatse kumbwira. Mwabakobwa mwe musegeye mumisha. Ariko uwo mwana atinya amazi ye. Uramurenganya nibwo abahuye nayo. Bicecekere kobwa mwiza ihorere mama. Ko wagira ngo arahiye. Sinjye wahera. Ngaho sanganye kwaguha ibere. Yewe reka munsi arambara amazi ko. Eko ngo. Uzatinya amazi pe. Eh? Ari kwiba. Ndakumva. Ubona ukuntu uyu mwana afite utunwa nk'utwa mukuru we. Ubwo uratangiye mukabara, ubwo uratangiye. Erega Feza ba mu mutima wanjye wibambe. Nangirega ba mu mutima wanjye mukabara. Icyo nanga no kutajya wiha amahoro na rimwe. Amahoro na yakura hese ko nzarinda ngi kuzimu nkibabaye. Mukabaranga mugenzi wanjye, ikimana itagukurengwa igushumbushe niki. Yahaye Isaac kugukunda ngo akwibagize agahenda watewe n'abahize. Iguhaye umwana w'umukobwa mu kimbo cya Feza. Ugurumva udashaka kwigondoza koko. Imana ntiyanga kugondozwa, yanga guhemuzwa. Irabizi kunyishima ibyo nkorera. Ariko imbabare nazava kuri isi ari uko nongeye kubona Feza wanjye. Abonetse nanjye nanezerwa nkanayishima cyane pe. Ariko ukwiye gutuza kugira ngo nuwatazakubura. Urumva? Oya nanone Imana izamfashe ni rero umwana da. Kubasha kumurera ni ukwiha amahoro. Ubwo se ugiye uhora muri krize y'ihungabana nk'iyo wabaga mu Feza kibura, urumva wamurira koko? Ariko iza. Konzi ko washatse murumuna w'umugore wanjye rwose uramumbariza iki? Oya rwose mbabarira umbwira amazina ye. Urabenye zake rwose utabushaka kuturumbiriza umwana. Ntumurebe kura ngo nuko atabonesha amaso y'umubiri. Ubwenge bwe n'umutima birabona. Nukuri ibyo uketse sinabirota muga. Icyo nkeneye ni amakuru. Amakuru aribana n'iki? Ariko se urambaza koko ntuzi ikibazo cy'umugore wanjye sha? Nta yindi mpamvu ituma umugore wanjye ajya ahungabana. N'umwana we yabuze kandi ufite ubumuga bwo kutabona. Ukabukeka se ko yaba ari murumuna w'umugore wanjye? Yewe, uriya mwana yitwa Kayirangwa. Ntabwo ari we. Erego umugore wawe natuze, uwo mwana rwose ashobora kuba atakiriho. Kuko yabaho ntiyari gushyira imyaka ingana gutya rwose ataramenya aho aherereye. Mirinda kuvuga ko yaba atakiriho. Akose umwana wabuze ari inkumi y'imyaka 12. Ingura he? 12 rwose. Urumva yabataze kuvuga ku buryo yashakisha iwabo koko. Bamubuze afite imyaka 12? Ni ku mugore wanjye yambwiye. Yewe, ayo makuru y'uwo mwana rwose ndumva. Yewe. Ariko se amateka y'uwo mwana w'umugore wawe ko numva yenda guhura na ya muramu wangira. Gute se kandi? Sinakubwize kuriya mukobwa ufite ubumuga bwo kutabona. Atari uwo kwa data bukwe babyaye, ahubwo ari uwo batoye. Reka ntabyo wigeze umbwira. Reka nkubwire muga. Niba baramutoraguye ubwo siwe sha? Ubwo siwe? Narinzi ko nabikubwiye. Gusa kwa data bukwe babyaye umwana umwe
ari wenyine umugore wanjye. Nyuma rero batoragurira uyu mwana utabona, afite iyo myaka nyine ngo 12 cyangwa 13. Niwumva? Bamushyira mu ishuri ariga. Aba umuhanga bidasanzwe. Buri uyu mureba avuye kwiga mu mahanga, muri ba bana igihugu cyohereza nyine babikesha ubwenge bwabo. Ariko rero ikibazo, ikibazo ni uko wanyu yitwa Kayirangwa. Kandi ngo wa madamu we yaritwa Gafeza. Nawe urabyumva nyine ko umwana w'imyaka 12 cyangwa 13 yaraza amazina ye rwose. Ntabwo yari kubeshya bamutoraguye ngo yitwa Kayirangwa kandi yitwa Feza. Umugore wanjye rwose yananiwe kwakira ko Feza yabuze burundu. Reka nzakomeza neko umugore wanjye menya amakuru arebana n'uriya mwana batoraguye. Ariko nta cyizere pe. Amazina arahabanye burundu rwose, ntaho bihurira. Abaganga bakubwiye ngo iki mukabara? Bambwiye ko ibyo mwifuza bidashoboka mama. Ibishoboka? Ngo rwose papa ntaroroherwa, ntibashobora kumurekura. Ayewe. Ariko se ubundi banditse nkajya kugwa mu rugo rwanjye. Nawe ntukazengereza abantu papa. Ubabwira se ko ushaka kugwa mu rugo rwawe, ninde wakubwiye ko ugiye gupfa? Burya umuntu mukuru ariyumva mwana wanjye. Nawe se umuntu uraribwa ijoro ryose, amanywa bikaba uko, imiti bamutera ntikimufata pe, ahubwo barayimutera bikaba iby'ubusa. Tujye hanze nkubwire mama. Mba mwana wa, ye mukabara, niba utashye sigusezeye, mwana wanjye sigusezeye rwose kuko rwose ntabwo uzagaruka nkiriho. Uzagaruka ngihumeka. Ariko se waretse kwiheba kuri mu maboko y'abaganga. Si ntacye ndacyari hano. Yee. Ngize nguragiye. Ngo nguki mukabara. None se ko wumva nta kindi bakibikoraho kuki baduhamisha hano mu bitaro. Nuko bimeze rwose mama. Yewe. Muzenga impyiko ze zose zarashize pe. Nukuri. None se ko njya numva ku maradiyo bavuga ngo umuntu bamuhaye impyiko, buriya sinamuha imwe muzanjye ariko ntaducike. Nyine, mbese urabona hano kwa muganga icyo bamufasha ni ukumushyira kuri iriya mashini ifasha kuyungurura amaraso. Ndabibona. Birahenze urabizi, njye n'amafaranga amaze kunshiraho. Ihangane mama warakoze. Ikindi wowe uvuga ngo wamuha iyawe. Rwose nayimuha. Imyaka yawe nayo wasanga itarwaye ariko utayitanga. Ayiwe. Nako bambwiye ko byashoboka ari uko yoherejwe hanze. Ayiwe. Aho gutanga amafaranga y'iyo mashini mutanga se mwashatse yo kumujyana hanze. Kira musaza wawe rwose mufatanye n'umugabo wawe n'uwibambe. Ariko muvuze so mwana wanjye yo kuducika. Shamfite ubwoba n'ukuri Doria. Ubwoba bw'ikigogo Kayira. Kuko nimbwira ababyeyi bacu ko nabahisha amazina yanjye y'ukuri uhita bantera icyizere. Kayira, igihe tubitsira ibanga ni kirekire cyane. Ugejeje igihe cyo gushaka. Uzava muri uru rugo ababyeyi bakureze batakuzi koko, batazi uwo uri we. Erega nande meze ngomba kumubwiza ukuri. Kuva nemeye kumukunda, agomba kumenya wese. Kayira. Ego ko, kumpagurutse se Doria. Haguruka nyine. Ngo munda wumve ko turi kumwe. Njyewe nawe twafatanyije kubika ibanga. Ntiwumve ko ari ikosa rikuriho wenyine. Yewe. Ninjye ufite irikomeye kuko wari umwana njyewe ndi mukuru. Mana we. Imana imbabarire ntibantere icyizere Doria. Ryaba ari iherezo ry'ubuzima bwanjye. Papa na mama. Nibo bantu batumye mba. Hirya joro iyo batahinguka mba narapfuye pe. Uracyari hano Doria? Biragutangaje se mama? Igihe wampamagariye umbwira ngo uje hano kureba Kayirangwa. Niba bari bakiganira sura bashakaho iki. Muze mwicara ahubwo twari tubategereje. Dutegereje? Hari icyo tumaze iminsi dushaka kubabwira. Abakobwa bacu rwose. Ubwo se warinze gutumaho mukuru wawe? Iyo utubwira Kayira, nyiramaso yerekwa biki ibindi akirebera rwose twari twabyibwiye. Wasanga ibyo dukeka atari ibyo bashaka kutubwira rero. Bari ibyo mushaka kutubwira ntaho bihuriye na ndemeza rwose, ndemera ko nta makuru dufite. Ntaho bihuriye rwose. Ibyo? Yewe tubateze amatwi. Babyeyi banjye kandi babyeyi nkunda. Kupfukamye bite Kayira? Doria ibi ni ibiki? Nimumureke nta kibazo.
Kayirangwa mwana wanjye. Niki gitumye upfukama? Ikosa waba warakoze ryose twaryumva utarinze gukubita ibipfukamiro hasi. Nukuri. Babyeyi rero ndabakunda. Turakumva. Sinavuga ko mutambyaye. Kuko yataba mwebwe simba nkibukwa. Yewe. Abambyaye sinzi nimba bazi ko nkibaho. Gusa ndabasaba imbabazi ko nababeshye. Utubeshyitse mwana. Kayirangwa ntiyababeshye wenyine kuko nanjye naramufashije. Abanara mwatubeshyikize. Ubwo nagaruraga ubwenge ngasanga ndi mu bitaro. Mama ndi iruhande anyitaho. Yagerageje kumbaza uwo ndiwe naho nturuka. Yego ndemera ko iwacu ntari kuhamenya pe. Kumva bavuga ngo akagari, umurenge, umudugudu, akarere sinari kubimenya. Ariko amazina y'ababyeyi n'ayanjye nari inyazi. Ngo Kayirangwa mumwumve neza mama. Kayirangwa yavuga amazina ye n'ababyeyi be mwari gukora uko mushoboye mukabimenyesha inzego zibishinzwe. Kugeza bamubonye bakaza bakamutwara. Cyane rwose. Niwumva Doria? Bari guhita basubiza kwa sogokuru. Kandi sogokuru ubwe yankuye mu rugo. Njya kunjugunya. Noneho yari kundoha mu mugezi utemba pe. Ihangane Kayira. None se kuki utatubwiye? Ngo natubwire ikibazo ufite koko mwana wa. Kwitwa Kayirangwa byamfashije gutandukana n'amateka yanjye mabi. Data yirukanye mama muziza nkewe. Mama ngeze iwabo ndangwa kubera ko ntabona. Nyanwa kujugunywa. Bituma mfatwa ku ngufu kubera ko ntabona. Iyo nivuga ngasubirayo kuko sinari kwicwa. Kayirangwa yansobanuriye ubuzima bwe bwose yanyuzemo. Numva ko kadakwiye gusubira iwabo. Mbere y'uko agera muri uru rugo yitwaga Umutoni Feza. Nuvuga ngo waruza amazina ye tujya kumwandikisha ku yandi mazina ubizi. Nari mbizeye ko kubw'umutekano wa Kayirangwa nabonye nkishimira kubona karumuna kanjye. Sinari kubivuga n'ukuri papa. Aha, ndumiwe koko. Ngibi bya data Ruhana Mirindu iba. Nyamara niba hari icyizere kuba mujyanye hanze akabona ibyo isimbura iri irwaye cyane iminsi ikisunika, twayimenyesha umuryango tugashakisha. Ariko ntugashinyaguru iba. Umuryango wacu kuwuzi wose. Musaza wanjye w'umusinzi wacu mu cyaro niho wavuza se koko. Njye n'umugabo wanjye se ko dutegereje kubona inguzanyo azaza bigeze hehe. Kuzi ko kumushyira kuri ya mashini nabyo bitoroshye. Yewe ndumva bitoroshye ariko birambabaje n'ukuri. Uzi kubona umuntu warwaye icyo bavuga cyamufasha gihari ariko udafite uko kimukorera. N'ukuri ntibyoroshye pe, biragoye. Ego. Ego. Izage kwa mama gayo ntageze mu rugo akambura. Mwitabe wumve. Allo. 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 Urirashu. Nagiye kureba uwibambe. Banguka mu rugo vuba none habanguka. Kuneye ubwoba habaye iki sheri? Ngo? Arakubye n'ukuri. Yavugaga ibikese. Habaye icyo wiba. Ubu ngo bizake ko atansobanuye koko. Ngira nyina kubwiye iki? Ambwiye ngo ze nihuta nawe tuzana gahita kupa koko habaye ikimana yanjye. None se wowe na mugabo ko muhagaze hanze sheri? Umukozi se yaba yadutorose akanjyanira umwana. Umwana wanjye we. Umwana wanjye zake we. Nacumuye ikinyagasani we. Ariko tuza mukabaranga rwose umwana arahari. Umwana wanjye we. Turahanze kuko nyine niho twashatse kuganirira ariko tuza. Ariko rwose mukabaranga nawe rero. Ubu se umwana yaba yabuze se akaba ahagaze atya ntacyo bimubwiye. Jya ugabanya ubwoba rwose. Yagukanze ntibinturere ga. Naringize ngo nongeye kwibwa umwana wanjye wiba. Baba we. Ewe. Noneho twakwinjira mu nzu ariko mbahaye ikaze mu rugo rwanyu Isaac na Mukabaranga. Ibi bintu urabona ari bizima wiba. Ariko siko nzi ku itariki uyu munsi atari yo twashyingiweho. Ni ibiki murimo koko? Ibiki ko ndeba byanjye ko twinjiye se mu nzu mushuti wawe agahita agendeza na mahoro? Mva aba bagabo sinzi ibyo barimo wiba. Imikino murimo wowe na mugabo ni imikino kiza. Ariko ni mwicare mutuze. Murabona abantu babagabo tutazi ibyo turimo koko. Aha. Icara wiba. Reka njye kurebera umwana wanjye mukaba mwumvikana. Umwana wacu arahari ndabizi neza mukabara. Ariko wako. Aho umwana uramwe wako icaye aho ngaho. None se mugabo agiye he? Aha.
ubundi ni gute agenda ataduseze ibi bintu birancangaze ibi bintu giye byanyobeye umva uriba uribambe icyo gukingura ko mfite ubwoba wagiye mu kabara nge ndumva nifitiye ubwoba rwose ukukisa mu kabaranga genda ukingure wowe kingura ariko se ni wowe ugarutse ni karibu ngaho namwe mbahaye karibu rwose abashyitsi bakuru ndabazanye twahageze ariko wowe n'umugabo we muri mu biki Doria aha munzanye ni iza uyu ni wa mukobwa mwiza nabonye utabona nkiruka ku modoka nkitura hasi niwe murakoze kumunzanira hano we enda mpobera muko enda mpobera ariko uribuka niwe rwose namubonye uhita umumenya niwe we ariko se kutamurekura reka mukomeze amahirwe nuko ari umukobwa nawe ubundi mbapfushye nukuri murakura yica reka muhobere niwe kuri uwo mwana ako Doria ushaka kumbwira icyo munzanira hano mutabanje kunsobanurira iyo mwanza kumbwira Doria kuki mubimpishe turakubwira Kayira wigira ikibazo rwose ngiyewe n'umugabo wanjye twamenye ikibazo uyu mugore wa Isaac afite ko washize imyaka itari mike yabuze umwana we w'umukobwa iyo mubimbwira mbere ko kumwabonye mama wanjye mama wanjye ntahaguruka nongere mube kuko namumenye nyumva ijwi mama ibyo rupa narisize nikora ikiri ntiryaye Gasusuruko karasesekaye ngiye gusura umwana nkunda ngo gihe papa Doria nje kugusura baransuye rero byo urabyibuka naragusuye rwose tugaterera umusozi tukamina ukundi tukambuka umugezi umperekeje nkareba ukuntu ugiye gusubira iyo yose wenyine nkongera nkagushorera tugasubira iwanyu nagira iwanyu munsi y'urugo nkabura intege zo kugusezera sha twakanyujijeho rero cyane maze abantu bagahuyuhisa ngo umukobwa wo kwa runaka yakundanye n'umusore mwiza yiga muri kaminuza bakongeraho kuzaba muganga nkumva binteshema ariko wambwira icyo nayo nishingikirije we se hari umuntu ukomeye data ari ingofero sha mbabare ati nari nagukunze abana mwari mufite zo mucuruzi watunze kamyoneti bwa mbere ku isantere mukajya kwiga babatwaye mu modoka naho njyewe nkagenda n'amaguru ntabwo ari uko data aguhatirije umurima w'ikawa sha ariko nawe ahari urukundo ubutunzi ntacyo buba buvuze papa Doria ngo ibyo se nanabitekerezaga
niyo mpamvu ntigeze mbangamira Doriane yakunze mugabo. Usiko nyibukije ati iki segaye ndangara rwose kayirango yagiye ntamubajeje niba sekuru yageze nava kwivuza. Erega buriya kuva ubushobozi bwarabonetse azakira. Nakundaga umukobwa wacu kayirango ariko noneho byikubye kabiri papa Doriane. Kubona kayirango atanga amafaranga ye ngo sekuru ajyanwe kuvuza yaratubwiye ibyamukoreye. Kuba yaramugiriye nabi n'ibikoraho isano bafitanye na Madoria n'ukuri. Bakekaga ko nta kintu na kimwe amaze. Ntibigize batekereza ko nubwo atabona ashobora kwiga akazagira akamaro nk'undi mwana wese. Yewe ni kenshi abantu bapfukirana umwana wavukanye ubumuga batekereza ko nta cy'amaze. Nzi byo maze kukubwira nshaka kumenya. Babarira sinshaka ikintu cyongera gukuriza Kayira. Nako nongera. Impamvu yatumisha ababyeyi bakureze. Ahisha amazina yawe n'umuryango wawe nayo mvise. Kandi nizambuza kugukunda hubu. Hari ikintu utazi kandi ugomba kumenya ndeme. Kayira ngo wabyihoreye. Kugukunda ukuri. Ndabizi ntubona. Ndabizi ababyeyi bakureze bakoze uko bashoboye ngo bakuvuze ntibyakunda. Ikintu ushaka kumbwira ni iki? Ushobora kuba uzi ko wakunze Kayira ngo ufite ubumuga bwo kutabona gusa. Ariko mfite n'ikindi nahuye nacyo kubera kutabona kandi ntukize. Nakubwiye ko nakuze data yaranyanze akirukana mama. Mama yagira iwabo bakanyaga kugeza ubwo babona adahari bakajya kunjugunya. Mu by'ukuri banjugunye batazi ko ariho hihisha amahirwe yanjye. Kuko nicyo cyatumye ababyeyi bandeze bantoragura. Ariko uwo mugoroba najugunywemo nahuye n'ingorane zikomeye. Mfite ubwoba. Reka mbanze ntuze numve ko nibura ntaza kumva ibyo uvuga. Mbabarira mbanze nsuke. Mbabarira mbanze nywe ku mazi numve ibyo umbwira Kayira. Kibazo. Gaho kumeza umbwire. Uwo munsi rero sogokuru yansize ahantu ku muhanda. Nari umwana muto w'umukobwa w'imyaka 12. Ibyo ngiye kandi utabona. Ndicara ngo ndamutegereje. Ariko bwarinze bugoroba ataragaruka. Kuki se wabonye amasaha ashize ari menshi? Ukeke ko atakije nibura ngo utangire kubaririza Kayira. Urumva nari kubitekereza koko ndeme. Nari cengezaho koko nkeka ko atakije ntangira kurira. Nuko haza umugabo ati wa mwana we ko nakomeje kukubona utegereje nde. Nanjye nti ni sogokuru. Niko kumbwira ko bwije ngo ashobora kuba atakije. Nuko ati ngwino njye kugucumbikira uzashakisha iwanyejo. Nawe urabyumva yari yamaze gutahura ko ntabona. Uwo mugabo yankoreye ibyamfura mbi ndeme. Yafashe ikintu cy'igitambaro afunga umunwa ngo ndatakarangiza mfate ku ngufu. Mbabaza kurenza ibitutsi natutswe ndi muto. Mbabaza kurenza uko najugunywe. Papa Doriane na mama Doriane we bantoraguye ngendagenda mu muhanda ntazi iyo njya kwirirana. Turi kumwe n'ukuri mbabarira. Ndagufashe mu maboko yanjye. Humura. Ubyigitse ibikomere bingana bityo. Ihangano ceceke. Nzaguhoza. Sibyo. Babarira utuze. Tumezo. Ndakumva n'ukuri. Rero wumvise Kayira ngo ukunda ibyawe nabyo. Azira uko yavutse. Atarabihisemo. Nabyumvise Kayira.
kandi ntibizambuza kugukunda. Nta muntu uwo ari we wese uzambuza kugukunda uko yaba ameze kose. Wibuke ko utaranyerekana iwanyu ariko ndemera. Ibyo ndabizi. Maze uko bazakira uwo mukobwa utabona wahisemo mu magana y'abakobwa benshi badafite ubwo bumuga. Yemwe muceceke muceceke. Hari bikenewe rwose. Muceceke dukomeze. Uba amazi yatembye ageze kure. Ibyo ni ukuri. Papa, ubu ndeba ndishimye cyane kongera kukubona uri muzima. Gira utaho ubwo ndi umusore mwana. Yewe yabaye umusore koko n'ubwo. Ijambo ni ryawe rero nk'umuntu wadutumiye aha mu rugo iwawe. Mukazito. Ndakumva mugabo nkunda. Enda ngwino hano unyegere. Naje. Umva rero mugabo aranga mwana wanjye. Ndakumva papa. Sinabona uko ngushimira wowe n'umukwe wanjye rwose. Icyo ni ukuri. Imana yonyine izabahembe. Izabahembe pe. Rwose mwese murabizi nari mu bagenda pe. Iyo mutitanga umutanya amafaranga yanyu ngiye kwivuza byari birangiye. Ni ukuri wari uducitse. Hanamire wari ugiye pe. Rwose akayabo mwatangaga buri cyumweru ngo bashyire kuri za mashini. Murumva ubwo ako rwose nikabarika. Ni ukuri. Sinagize nawubwira mukazi tunuyu ntibabwire mundeke mfe rwose. Nundi imyaka mirongo ingahe mfite nduwo kugenda kuko ndi muy'inyongezo. Baranze barahatana. Ariko rero ikintu gishimishije ubu nanone nduva nongeye kugira icyizere cyo kubaho. Ni ukuri. Yewe n'ijana nzaryuzuze rwose. Dushima Imana. N'imyaka ijana agenda umva nzayishimangira rwose nzayuzuza. Mukabara warakoze cyane mwana wanjye. Yarakoze. Umukwe wanjye nawe nubwo atabonetse aha yarakoze cyane. Umunshimire cyane cyane. Arikubwira rwose mukazito. Mva mukabara ugenda umbwira umukwe wanjye rwose ko muhaye inka. Nukuri nukuri nukuri. Muhaye inka rwose. Birakwiriye. Yarakoze pe. Yarakoze. Uretse kugaba inka kuko ugomba gushimira nturamumenya papa. Mu by'ukuri wararwaye. Dukoresha uko dushoboye mu bushobozi twari dufite njye na Isaac. Warakoze ariko umwana wawe. Ariko hari uwadufashije kukohereza aho wavuriwe. Uwo muntu rero navuga ko ari we watanze amafaranga yose yo kukuvuza pe. Ni ukuri. Mbari. None se uwo muterankunga mwamubonye hehe? Wahise nawe ngo umushimire mwana wawe. Oya bamuzane rwose. So umuterankunga twashatse papa. Ni muntu ugize uwo nguwo wakoze ibyo ngibyo. Yabikoze nk'ubikorera umubyeyi we. Umubyeyi we? Ni umwana w'umukobwa yitwa Kayirangwa. Kayirangwa ni uwahe mukabara? Kuki mutamuzanye ngo tumushimire koko? Kayirangwa? Mubwira se noneho wiba. Kamubwire. Kayirangwa si. Kayirangwa? Kayirangwa. Nibamuzane tumurebe. Oya nibamuzane rwose. Papa. Ndakumva umwana we. Uyu mwana w'umukobwa wamwitegereza neza. Uyu mukobwa ko. Ayiwe. Mukabara. Niwe. Niwe Ruhanamiri. Ariko se yaba atari wari uko bahuje ikibazo gusa. Yewe muko. Niko ye. Niko muko. Kuramo ayo madarubindi yawe nkwitegereze neza sha. Ni njyewe Feza sogoko. Ayiwe. Fe. Ariko uransha mu maso n'ubundi. Feza. Uyu ni Mutoni Feza. Torere. Umukobwa wa Mukabaranga. Ni wavuje muzehe. Utagwa papa. Utagwa. Mufata uwe ba. Mufata sogoko uwiba. Ndeko. Ego mama ko ucyaye hasi. Nifite igisere. Ariko mfite isere. Nibikira. Feza. Feza si. Ntirirwa mana yanjye. Sogokuru nawe nyogokuru rero. Turakumva. Ntimugire ikibazo rwose. Ntimugire ikibazo ngo mutekereze ko ku mutima wanjye hari ingingimira n'imwe mfite kubera ibyo mwankoreye. Waratubabariye. Rwose nagiriwe neza kandi neza nagiriwe. Irenze kuri ibyo mwankoreye. Bageze n'abanana Imana ishimwe. Ndabyumva sogoko. Tubabarire rwose. Nyimenya ko urwaye
numvise ko ngomba kugira icyo nkora ngo uvurwe. Ubwo mwana wanjye narahemutse rwose. Sinigeze na gato ntekereza ishuro wagerageje kunjugunya kugeza ubigezeho. Sinigeze na rimwe ntekereza ibizazane nahuye nabyo maze kunsigaho wansize. Okay, mwana. Ahubwo icyo gihe natekereje icyo nakora ngo uvurwe ukire kuko nawe uzi neza ko icyo wanziza agatari njye wari waragihisemo. Uwajugunye umutoni Feza rero umukobwa wa Mukabarangana abahizi. Bituma ahinduka akayira ngo washarira umukobwa wa Dr. Ndejuru na Mukamwiza Francine. Ni mutuze rwose turasaba imbabazi dupfuka. Turabaye ngombwa kuhindura amazina mwana wanjye. Utubabarire. Ndagusaba imbabazi mwana wanjye. Byabaye ngombwa kuhindagura n'amazina. Utubabarire rwose. Mwana wanjye. Utubabarire mwana wanjye. Muri iki gice cya kabiri cy'umukino witwa Sinjye wabihisemo wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Kayirangwa mwakinuwe na Karangwa Liliane Dr. Ndejuru mwakinuwe na Ndabananiye Rwema Jean de la Croix Mama Doriane mwakinuwe na Mukeshimana Jeannette Doriane mwakinuwe na Mugeni Aime Dr. Mugabo mwakinuwe na Habukubaho Hyacinthe Mukabaranga mwakinuwe na Nyirarukundo Beatrice Ruhana Mirindi mwakinuwe na Tuyishime Jean Dodier Mukazitoni mwakinuwe na Murizaboro Marie Antoinette Ubibambe mwakinuwe na Iranzi Denise Kankundiye mwakinuwe na Gasibire Antoinette Ndemezo mwakinuwe na Twagira Evariste Isaac mwakinuwe na Nitegeka Graciane naho Migambi mwakinuwe na Mukeshimana Musa Mutoza w'abakinnyi ni Musayidizi Jean Dodier Wafasha amarwa abakinnyi ni Habukubaho Hyacinthe Ni mugire ijoro ryiza